Nibyo nakubwiraga, fani. Rero muhaye icyumweru gusa, nicyo nari ngo nzabe ndi kukubona mu kigo cyawe. Icyumweru kizajya kugera nahageza, fani. Ariko si bundi ibya wa mukobwa bimeze bite sha? Chérie, naramubonye. Wabonye umukobwa? Namubonye, bamwita Niyitegeka Florence. Mobali nanga. N'amazina meza. Ah, uzamuzana mu kigo uzamubona. Rero ubwo ikintu kigiye kubaho ni uko ubwo ngubwo twaburanye tuzongera guhuza ndi kukubona mu kigo cyanjye hano. Rega fani. Sawa. Sawa. Mama yangu. Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ikaisha hiyo. Game over. Nizere ko umuzungu agufasha wa kintu. Ah, se umuzungu ndamufata ni bene wacu. Wacu ariko araribwa. Rero ntukaze uvuga ibintu bya menshi nimba utazi uko ibintu bikorwa, uri kumva? Ahubwo wari uje uri kumbaza iki ko numva? Wewe witangiye kuvuga ibintu byinshi mpamvu kubaza ukuntu byacu nawe ukuntu asigaye atwika kabisa. Aho byagenze bite ubundi? Ariko se si ubizi ko banzi? Baranzi, ntabwo ntwika. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu hano usanze nta biriya bintu bari kuvuga ngo by'akadege, wapi. Nari ndi kwikontorora, nkwereke se? Wenda biza arajya mwana uramurya kabisa, uramuzonga. Oya, ntabyo kumurya, kandi ntabwo nkunda abantu babivuga. Njye ntabwo nyina akadege, ntabwo nyina akadege. Ubwo se niba ufite amakuru neza, wa mukobwa ariyo se? Abakobwa baterwa n'umusirikare. Uwo nguwo, ariko ntabwo akiri umusirikare, kongeye kumumutwara. Reka reka, abantu kwica kabisa uriya mwica. Bari banyica se burya? Nawe umusirikare yanakurasa mwana. Ahubwo I don't want usigaye peace. ugira umunwa munini muri I karitsiye. want problems always. Umva wowe, tunapatana nzagukubita. Reka reka, ntabwo nabivuga. Ntuzanatushe kuko nakwica. Ahubwo reka ngende, amasaha ari kubimfata. Genda ariko Sa- tuzabipfa ubeshye. Oya, nta Uzabivuge. kibazo. Oya, canga. Wajepa vitu vinatu. Bimeze bite sha? Yamaye. Ibaraga mwamwikuye muzikunyishe. Mwishute se kandi wowe? Afande, mwuzaniye amakuru ashyushye noneho urankarangurira n'akantu. Ameze gute se? We ntanakubwira. Wa mukobwa wakundanaga nawe hari ikindi kijama kiri kumwinjirira. Cyahehe? Ne ikiranga ntabwo nzi ahantu kiba, ariko nabibonye. Warakibonye? Ubundi twaravuganye arabimbwira. Fande, oya, ngomba kwisubiraho. Bimeze bite se? Oya, uriya mukobwa ugomba kumushaka ahari ukamucukura. Ngiye kumuhiga n'ubundi ubu Oya, ngubu. kiriya kijama uzakirase. Cya giti? Uzakirase. Ndaje nyihige. Uzakivunira umuheto. Eh. Pe kuko afande, wowe kubera ufite imbunda uzakirasa uriya. Kansi kansi. Umva, uriya mujama urumva araniba, ni n'umujura. Ni n'umujura Sawa, uzaba. nta kibazo. Sawa. N'ejo. Sawa rero, ngiye guhiga icyo kijama, tuzavugana ejo bundi nta Afande, kibazo. ahubwo ugitobore. Iyi radiyo izigiye igihe, ariko hari ntashonje. Musirikare, ko uhagaze se? Sigaye mumenyera n'urwo rwego ngezeho. Se batakumenya nimba uri utuma bakumenyera. Ariko ubundi uhagaze utari kugenda. Numvise ushaka kuntwarira umugore. None nimba ari njyewe, ngadufate ikibuga toye ko natagukubita wowe nta n'icyuma utahana. Lakaka. Utari gukina vayo dufate ikibuga nkwereke. Nizere ko nta by'imbunda biri kuko ngiye kuguha nyoko uri umusirikare bakumesha. Nta n'ibyuma vayo hano nkwereke. I don't want peace. I want problems always. Twavuze ko nta by'imbunda birimo. Abakobwa bankozeho.